Gente me da ma cosa yo se na go core ye Ambedeka Nio mambo ya ne ye kuzindo ki aruika Kuguru vanta Luhora rwisu vira mumu mutima wanje Kuko wanyi mnyama kwe Yera jeza umve ko nanjari jangwiri Kotwa jaka dusa jiraga iye None tujeze ukabisi urananiwe Giri bambe biganza bitaja gali shirigawa Gukomera kurugamba ninaryo herezo ryaro Nuko anze kwambara wangambaro w'imbabazi wakuberaga ngo nkwereke ko gusumbira ibibazo ariko kunesha n'ukuri wumva yuko nanjye ari byangwiriye Kotwa jaka dusa jiraga iye None tujeze ukabisi urananiwe Giri bambe biganza bitajaga bishirigawa Gukomera Ninaryo herezo ryaro Ndabyumva cyane yuko nawe utorohewe Namara umbabariye nawe waruka Kusanya imbaraga z'umutima Jaka dusa jiraga iye None tujeze ukabisi